James, wabaye iki? Ndashonje. Ihangane. Ndashonje. Ihangane, urabizi ibintu byatubayeho. Nta byo kwihangana, maze iminsi 2 ntarya. Ihangane mugabo araje tubivugane turebe icyo twakora, sibyo? Oya, ni ukumpa icyizere kidahari. Nawe ubu se ko Nanjye mama yagiye ndabyumva. Mwanaye ni njye njyenyine. Ndabyumva, erega nta babyeyi Ndashonje, dufite, tugomba ndashonje. gushakisha. Ese muragira ngo nzave hano nanjye ngende mbe mayibobo? Hoya. Hoya. Ndashonje rwose. Dore musaza wacu mukuru araje. None se waba adufashije iki? Ubu ngubu aba adufashije iki? Kugenda agaruka nta n'ikintu aba yatubwiye. None se twabigenza gute? Ihangane, bizagenda. Muzajye mumbabarira. Oya, ngewe muzajye mumbabarira, ni mwe bakuru Nese ko muhari. tutari papa wawe wagutaye Ariko ni na mwe mama bakuru. akaba yaradusize, twabigenza gute? Cyangwa muzajye mumbabarira rwose. Mama mwiriwe. Yego. Meze mute se? Turaho gutyo. Petit frère. Meze bite? Ni sawa. None se ubu ngubu tuzaniye ikera? Sister. Ni amahoro? Ni amahoro. Shima Imana. Ndashima Imana. Sha, ntabwo natwe bino ari twe twabyigize, ariko nyine tugomba kujya twishakira ibisubizo. Ihanganishe murumuna wacu, dore aba yananiwe. Aha najya yihangana, arabizi ubu ibyatubayeho, ntabwo twe tubayeho nabi, kandi ubuzima twe tubayemo arabuzi imbere hose, ariko ubuzima ndetse tugomba kwiyakira tukishakira natwe ibisubizo, sibyo? Ariko tugomba gushaka icyo Mujye mubasha twakora. kwishakamo ibisubizo nkatwe. Murabizi umuvandimwe dusigaranye ni shangazi wacu, kandi data yaradutaye, murabizi. Sinzi igisubizo twakora, sinzi icyo ari cyo pe. Tugomba gushaka ukuntu twabaho. Igisubizo twakora rero, njyewe nagize igitekerezo: twagahamagaye shangazi wacu akaza akadufasha, nimba twakodesha ino nzu yacu tukajya gushaka ahandi tujya, tukajya gukodesha, sinzi. Wamuhamagara Igitekerezo. akaza. Nta kibazo. Muhamagara aza. Tugomba kujya inama, nubwo ndi mukuru wanyu, ariko ngomba kubanza nkabagisha inama. Kamuhamagare shangazi kugira ngo aze atugire inama, nabona kuza tubone kubiganiraho ku byerekeranye n'inzu yacu. Muhamagara, nta kibazo. Sawa. Karame. Shanga, uraho? Uraho neza. Sha, inzara itumereye nabi, iratwishe. Umva nkubwize ukuri, ushatse waza ukareba barumuna banjye, mushiki wanjye bameze nabi. Sha rwose gerageza utugereho, utugire inama pe, turagukeneye, ubuzima bumeze nabi. Ubundi nari ndi kuza kubareba, ngeze ku muhanda ariko ngiye kubageraho. Banguka rwose, banguka, turagukeneye. Ibyatowe urabizi. Reka nihute, ngeze hano ku muhanda. Sawa, urakoze. Okay, nyine shangazi agiye kuza, tumubwire ibibazo byose dufite, tumubwire yuko ino nzu tugomba kuyikodesha, tugashaka icyo kurya, tukajya gushaka kandi dukodesha. Ndabeshya? Niko Byari bimeze. sawa. Nawe ubundi twazaha. Kambe nicara nanjye igihe ataragera hano, ariko Reka tumutegereze. Yesu we, data ibintu adukorera, Mana yanjye! Reba, Imana yanjye, nabo baragora. Nawe Imana izamuhana kandi azanicuza. Wazicuza. Reka dukoreshe imitungo yadusigiye. Amashangazi Nta kundi harahari. nyine byagenda nyine, ni ugutegereza umuntu akareba icyo Imana iteganya. Imana izabikora. Ndabona shangazi ahageze. Shangazi ndabona yahageze. Shanga, uraho neza? Shanga, uraho? Ngabo, muraho? Uraho neza, shanga? Muraho. Ni amahoro. Meze mute se? Sawa. Kumwe abana bihebye. Byore ko nawe. Twishimye, meze mute? Meze. Ko mbona se bihebye, byagenze? Ikamuzanira agatebe. Byakomeye, twabuze icyo kurya, turacana imbabura wapi, twashakisha, urabizi ni akazi ngira, nabo ni akazi bagira, urabizi data yaradutaye, so ubu twakora iki koko? Twishimye, hangana. Ni agatebe. Agatebe, yicaye. Kanicare hano, nta kibazo. Imibereho y'iki gihe se mwa bantu mwe, ko mbona ari ibibazo? Umva, ni ibibazo cyane. Mumpamagaye nanjye rero ngeza kubareba, kuko nawe nabitekerejeho ngo nze kureba uko mumeze. Mburo shangazi, igitekerezo twagize ni kimwe, twakiganiraho nk'abantu b'abavandimwe banjye. Urabona ino nzu yacu ni nziza, ni nziza pe. Kandi kuba mu nzu nziza ntacyo kurya ufite nabyo biragoye. Twe twatekereje iti nk'umuntu dusigaranye muri famiye, reka tukubwire utugire inama. Inama dushaka, turashaka kuba twayishyiramo abapangayi bakaba bayikodesha, sibyo? Tukaba twajya gushaka ahandi tuba, basi tukajya tuba mu nzu iciriritse kuri iyi ngiyi, bakajya baduha amafaranga menshi, tukabona icyo kurya tugatanga ku yindi. Sinzi niba icyo gitekerezo watugiraho inama. Icyo gitekerezo rero, icyo gitekerezo uza nicyo. Ku by'ukuri nanjye nta kintu mfite ngo nabafasha, nanjye nta buzima. Cyangwa twigire kubi wawe mu rugo se, ugira ngo nanjye hari n'ikintu mfite mwabana. Ahubwo iyo nama mbwiye niyo. Mfite n'umugabo mubi ugoye kubi. Ntabwo twahaba. Baba we, nanjye ubwanjye turatuguruka, noneho yabona mbazanye bikaba intambara mu rugo, nta mahoro naba mfite. Ahubwo igitekerezo uvuze, iyi nzu ni ugushaka umupangayi koko, tukayishyiramo umupangayi, amafaranga yajya abaha ayo turi bubanze gukoresha. Wenda ndabanza njye gushaka inzu kugira ngo nta mupangayi wayijyamo mukiyirimo. Bajya baduha wenda nk'100,000, tugakodesha wenda nk'inzu 15,000, bano barumuna banjye bakajya kwiga, wese nibarangiza kwiga tukajya kuyanga mu buryo bwo reba nka Tuyishimire ntiyiga. Ntabwo yiga. Njyewe reka njye kwiryamira rwose, meze nabi, mumbabarire. Ubu mwaburaye? Twaburaye. Meze nabi, reka Mwabura ntabwo icyaka. nigendere. Nimunambyutse ugiye, reka ngende, reka. Oya, ba wicaye. Meze nabi, Shanga, inzara iranyishe, twajya gushaka iyo nzu se kugira ngo Reka nanjye ndebe ko twashaka inzu. Iyi nzu tuyishake umupangayi. Barimo barananuka umunsi ku munsi, bari babyibushye. Yewe ntabwo nari mbizi, ariko se mwagiye mumbwira nkajya nza no kureba uko bimeze, ariko se ko nanjye maze iminsi nguruka n'umugabo tubayeho nabi. Maze iminsi nanjye nticaye, ariko nabuze ati reka nze. Reka dukinge inzu kugira ngo tujye gushaka iyo nzu, bano bana ndabona nazo. Nimukinge tujye kuyishaka, ndemera nguze ariko tuyikodeshe. Nzajya mbafashirizamo muyirimo kugira dutegereje umupangayi. Urasigara, ntabwo turi bujyane gushaka iyo nzu. Naze tugende abashakira icyo murya. Akabaza tugende. Naze tugende. Twishime. Naze tugende nta kintu. Uzane n'urufunguzo kugira ngo Jyana n'ako gatebe. Naze ngiye kureba nikopesha ubugari mubone icyo muteka. Turashyira agatebe mu Mwihangane, kuba mu isi niko bimeze. Icya mbere ni ukwihangana. Twishime, igira vuba shangaza tujye inama bigishoboka. Nimuze tugende. Iyo utinze mu Ndebe nikopesha n'ikiro cy'ubugari ndeko. Twishime yarashize neza neza. Sigangana nk'inkoni ijya gusaba. Hana we. Naze tugende. Twagenda nta kibazo. Umwana ko umusize se ubu ntabwo twamujyana Naze tugende. shangaza. Kati, neza? Ni byiza. Ni amahoro? Ni amahoro, turaho. Musaza wawe se ari kwitwara neza? Nakubwire nawe. Ubwo namubwira iki koko, ko mwese muba mwirengagije ibintu bya hano mu rugo, muba mugira ngo mubwire iki? Ariko se petit frere, wajya umenya ubuzima tubayemo ukamenya n'uburyo witwara. Shani ibisazi, nose ubuzima tubayemo buhe? Se yaradutaye, mama urabizi uko byagenze, none natwe mukuru wawe na mushiki wawe ntabwo ukubasha kutwumva. Wagerageje ukatwumva koko. Sha ntabwo ari ukutabumva, ahubwo ngiye sinzi ibyo muba murimo, nose ntabwo ari ukutabumva. Umunsi muba mugira ngo nkore iki kundi? Muba mugira ngo nkore iki? Se itabi nibyo ubona rizakugeza ku Ariko buri muntu wese mureba ukuntu umuntu ameze mukamukekera itabi. Buri muntu wese ntabwo ari kabanywa itabi bro. Ejo umbwire ngo uhereze ibiceri 500 ujye kwiyogoshesha umusatsi. Ntimugatere comment ngo ni umusatsi, nose umusatsi hari ikintu wigeze ubura muri uru rugo? Ngewe nigeze mwiba ko umuntu wese ufite umusatsi ntabwo urabizi ubuzima tubayemo hano, turya ari uko nagiye gushakisha, kandi urabizi ko mujye mukura ibyo aho ngaho ngo ubuzima. Uyu musaza tumufashe iki koko? Uyu musaza wanjye rero nkawe mukuru ni ukumugira inama. Tukujyane iwawa? Ni ukumugira inama akajya ajya kwiga uko bikwiye, dore ntagiheruka no mu ishuri. Wajya wumvira abantu. Ngo wasanga mugenda muvuga ngo narananiranye. Baratunaniye. Nese nimba uzi ibibazo turimo, ukagenda ukanywa itabi, ukanywa ifege, ukanywa amayoga. Reka nkubaze hagati aho. Ndakumva. Wambonye ndi ngo ibikorwa birabigaragaza. Ibihe bikorwa? Umwuka waryo ntabwo. Umwuka wawe wowe. Ubu ngubu Wajya wanjyana kuri polisi ngo nywe itabi? Yego, nubwo nta bizibiti biba bigaragara, ariko twebwe ubwacu n'abavandimwe nta bizibiti biba bigaragara, ariko nyine nta Gerageza- bizibiti. Gerageza witware neza, sibyo? Nimba nta bizibiti, man, ntabwo mukwiye Mubwire. kunshinja ngo nywe itabi. Twumvikane, igihe turimo urakizi, kiragoye, sibyo? Oya, uri mukuru, ndakubaha, sibyo? Muri bakuru Twataye inzu ndakubaha. yacu, twataye inzu yacu, tuje mu bukode kugira ngo tujye tubasha kureba uburyo tubaho n'uburyo muzajya mujya ku ishuri. None ugiye kutunanira, wowe urumva utagiye gutera ikirenge mu cyasi. Mwampaye impamvu zituma muri kuvuga ngo ndi kunanirana? Nimba papa twanze akadutuka akagenda, wowe ugiye kutubera izihe mbuto nka murumuna wacu? Njye ndi kubabwira ngo mumpe impamvu zituma nanira, muri kuvuga ngo ndi kunanirana. Ugera hano saa 5 z'ijoro, uba uvuye hari akazi ugira? Ndahagusanga se? Ahubwo wowe ubuhari. Nyine- Ni wowe wabimubwiye. Uba uvuye none se si None se mushiki wawe? akaba yagiye kudushakira icyo kurya, uba ugira ngo abigenze gute? Nyine ndahamusanga akavuga ngo ngera hano saa 5. Umva nkubwire. Mu gihe adahari? Urabizi nshobora- neza se. Nshaka kuguhagurukira, nubwo uri murumuna wanjye, ntabwo uzananira, sibyo? Ndi kukubwira ati imibizi ibiti bigaragaza ko mwitaba. Byonyine niyo utambutse umwuka waryo ndawumva. Inzoga ziza wasinze buri munsi, sibyo? Wajye uba umuntu mukuru, imyaka ufite ntabwo wagakoze biriya bintu byose byo kunywa urumogi, itabi risanzwe, inzoga. No, ntabwo ari byiza, sibyo? Gerageza wumvire mushiki wawe, urumva? Ubu mushiki wawe niwe mama wawe hano, nawe ni mama ufite. Namwe murakabya. Buriya kuba Namwe murakabya. kuba dufite shangazi, ntabwo tubana muri iyi nzu, sibyo? Mushiki we niwe mama wawe. Gerageza wumve, ariko ngiye kujya gushaka amafaranga kuri uriya mugabo watwambuye, urumva neza? Ninsanga utari isura, ndaza ndabonana nawe, sibyo? Cyangwa se mukora ibyo Umva ngaho. twumvikane. Reka nigendere, nigire ku Umva kazi. twumvikane. Muba ntabwo mba Icara hariya, ngiye gushaka amafaranga. Ibyo se muba muvuga ni Icara hano. ibiki? Ndaje kajya gushaka amafaranga. Uriya mugabo nawe ninsanga amezi 2 ashize yose ataranyishyura. Nta n'impamvu yo kuguma mu rugo rutarimo abantu. Reka ni ubu uraza kuzana umunwa ngo nagiye. Buriya muragiye, muragarukira rimwe, nimugende, nta kibazo. Allô? Bite washyano? Nariye nkukumbuye, bite? Ngo wa mugabo byagenze bite? Narumiwe. Abagabo bacu nitesha amatwe, ni ukuri. Jape tuzisubirira iwacu kuko ndabona imva ngewe birananiye pe. Badutesha umutwe, mana, ukibaza ubundi ubu twarashatse cyangwa twaje gukina. Wanjye wo ni agahomamunwa, ni agahomamunwa pe, ni ineshamutwe. Eh? Ngo ninde gahumamu? Ngo ngende agahumamu? Oya, ntabwo ari navuga. Kandi nabyumvise ibyo bavugaga Ni byose. karibu, icara. Kugira ngo noneho nkwemeze ko ibyo bavugaga byose nabyumvaga, amaze iminota 20 ndi hariya. Iminota Ariko muravuga. Nose wari uri kuneka? Muravuga. Wari uri kuneka? Ariko ubwo waguze paka yanga. Si wowe uyingurira se, urabiyobewe? Waguze paka y'10,000 yanga yo kwirirwa uvugiraho ubwo bugambo. Ase nabuze. Eh? Ntabwo ariwe twavugaga ariko. Nye ngaho rero nyibwirira, rero nyibwirira wa mugore ukuntu uri agahomamunwa. Mbwira. Ndagahomamunwa. Akese ntabwo Ese ari kuki wowe. ubana n'agahomamunwa, ukemera kubana n'agahomamunwa? Wazagahunza ugasanga Ahubwo oya umva numve ibyo numve byihorere. iki numve numve. Landlord yiriwe mama. Nta kintu umbwira. Nananiwe kumwitaba, sinzirwa. Nta kintu umbwira, nta kintu umbwira. Dore ako tumaze amezi 2. Ibaze ukuntu ninzu urimo Amafaranga sinzi usigaye uyashyira. Ibaze ukuntu ninzu urimo uramvuga. Usigaye ufite urundi rugo. Wavugaga ibiki? Wavugaga iki? Wibye byihorere. Winkoraho ariko ubundi warasaze. Usigaye ufite urundi rugo. Ndakwiyamye. Usigaye ufite urundi Ibi rugo. birakora icyanga ni ibyaryari. Nose ibi si bya ni bya mu Uzi ko rimwe tuzaba twicaye tukajya kubona tukabona ikiguri cy'intozi kiradutera? Ariko se, ariko nawe rero, nawe ntugakabye. Iyi ntozi Ibaze se, ibaze ubona- ibaze ibikombe twanywereyemo icyayi mu gitondo bikaba bikiri aha Ase ngaha ubundi wowe kuba n'amasukari ni aho Ariko bigeze ubundi abo bagabo wowe bawe kuki utabyanduruye? Ziba, ubundi abo Wabisize bagabo ku meza bawe ukabiri. ubundi abo bagabo Ah, mbabarira, ubundi abo bagabo bawe uvuga. Mbabarira, Eh, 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 abagabo. Nanjye Aho mvuge bigeze. cyane se? Ubundi abo bagabo bawe baza muri uyu mwanda, eh? Abaye bagabo. Ariko ubundi bagukunda Ariko iyo bashingiye. uvuye mu bagore utekereza ko nanjye mba Bagukunda bashingiye kuki? Icyo wankundiye nawe. Nagukundiye iki se? Wankuye mu bandi utankunze. Mu bandi ni kwa kubura uko umuntu agira. Ni kwa kubura uko umuntu agira. Ni kwa kubura ko umuntu agira agapfa gutoragura ingetura, agapfa gutoragura ingetura. Gusa saho wowe uri na Marine. Naho ugeze washatse Marine. Iki se n'ikindi kuvuga? N'ikindi kuvuga kitumvikana. Yewe. Shaka mfuna handi. Yesu we. Uzi n'ikindi? Ndikubwiye genda umwitabe. Ni handi rodi. Genda umwitabe. Ni we nyine. None urumva ari nde? Ko wihisha se? Nase ndamubwira iki uncize mu bibazo. Warananiye. Ni karibu.